izina ry'inama y'ubutegetsi y'urugaga rw'abikorera turabashimira uyu mwanya muduhaye ngo tuganire tubashimira ku cyerekezo cyiza mwadushyiriyeho ariko by'umwihariko agaciro n'icyizere mutugaragariza twebwe abikorera abikorera kandi baracyafite ikibazo cyo gutinda kwishyurwa na bimwe mu bigo bya leta baba bahaye serivisi. Ikibazo cyo kutishyura bavuze private sector bavuze mu mwanya tukiganiriye bari hano bose ndareba minister of finance hariya n'abandi iki kibazo ntaho tukiganiriye kandi akenshi iyo tugiye mu mizi yacyo ntabwo dusanga ari uko habuze n'icyo kubishyura ni ibintu bijyaho bikaba bigahera mu mpapuro bakakubwira ko babi wari ubifite bakakubwira ko wari ubishinzwe yagiye aho yagiye simpazi bakakubwira ko ariko aho tugeze ubundi amajyambere tugezemo iby'impapuro bambwira ko baciye impapuro ntawe ugikoresha impapuro ngo basigaye ari ugukanda ibyuma gusa ariko byagera kwishyura bikajya mu mpapuro abagenda bakubwira ngo yagiye uwagiye bambwiye ko haje za telefone na bintu bya interineti n'iki ofisi ntabwo ujyana n'umuntu ariko bahugura ngo yagiye bahugura ngo umuntu yagiye iyo yagiye rero ubundi umuntu aho yagiye hose aba ari nko mu ofisi kubera turu za communication ofisi ntabwo ari physical place aho uri hose ni ofisi niyo ndi mu kirere ndi mu ndege ndatelefona telefona Louise nkubwira Louise we minisitiri wa foreign affairs wagize utya ubwo ndi nko mu kirere hejuru ya Sudani cyangwa he ntabwo bigomba ngo mbe nicaye mu biro kugira ngo nzamenye icyo minisitiri wa foreign affairs yakoze cyangwa akora ariko bigera aha bikaba bityo ibyo tuzatuvuga gutera imbere mu bijyanye na tekinoloji no mu bindi nibigera mu bikorwa njye nibwira ariko ko bigomba kuba bikoreshwa buriya ni uburyo bwo kudashaka gukora akazi ni convenience gusa kuvuga ngo ntahari ni igisubizo kiri convenient ni igisubizo cyoroshye gutanga ngo kanaka ntahari se ukese umwe ngo ntakiriho naho ahari hose yakora icyo agomba gukora n'ubundi